mbese simwe mwanyanze mukanyirukana mu bya data. Yego. Ni iki gituma muza kunshaka ubu kuko mubabaye? Ishamba Imana izagusanga muri iryo shamba tuza. Nubwo uhangayitse Yesu azakugirira neza. Ndabizi ko ishamba urimo uribabariyemo nta n'ikintu cufite caguhesha amahoro na caguhesha umugisha kubera kuri kurara mu ishamba. Iyo umuntu ari mu ishamba imvura iramunyagira. Iyo umuntu ari mu ishamba izuba riramukubita. Iyo umuntu ari mu ishamba imubira muruma kubera ko buri kintu cyose kiramusuzugura. Ariko tuza muri iryo shamba hari ishuri uri kwiga kandi ishuri uri kwigiramo umunsi Yesu yaguhaye diplome yaryo uzahabwa agaciro. Imana tugire neza. Amen. Yes, reka mbasuhuze bakunzi ba Concorde TV show aho merose mu Rwanda mu ntara enye ndetse umujyi wa Kigali ayo mahanga mumva ikinyarwanda ndabasuhuje mbabwira ngo Imana amahoro bane namwe kandi bahe umugisha nk'ibisanzwe ndi hatuma Imana Concorde. Reka mfata umwanya nshimire wakanze subscribe kadushyigikira twatuko umuryango mugari nawe ugiye kubona iki kiganiro bwa mbere ukayikanda nukuri ngusabiye umugisha. Nanjye nabasezeranije utazajya mbicisha irungu niyo mpamvu nafashe urugendo njya gusura umukozi w'Imana Mutimana Jean Claude niwe uri imbere ya kamera. Reka tumusabe abasuhuze ubundi adutangirize n'isengesho kugira Imana ize kutuyobora. Ndabasuhuje cyane amahoro y'Imana bane namwe aho muherereye abari mu Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda mwese ndabakunda. Amen. Kandi nzi neza ko n'Imana ibakunda. Murakoze cyane. Mana mu izina rya Yesu tugushimiye ko abanye natwe ukaba waturinze ukatwongera iminsi yo kubaho kuri iyi tariki muri iki gitondo c'umugisha akaba wemeye ko tubaho izina ryawe nirishimwe. Amen. Bana natwe muri iki kiganiro ari woza kukiyobora. Ndabizi neza ko Bibiliya yaratubwiye ngo atari wowe urinze umudugudu abarinzi barindira ubusa. Ndakunyinze rero nanone atari wowe iki kiganiro twe ntacyo twakora. Imitima y'abanikire abarushe baruhuke mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Mukozi w'Imana umurimo w'Imana umeze ute? Umeze neza ndashima Imana nta kibazo. Wa gatandatu twavuganye uri mu mupaka nguri guteza. Yego nari ngiye mu materaniro. Ngiye materaniro. Ahagana he? Muri Uganda. Kampala. Oya? Ana hafi Gisoro. Yego. Bimeze ute se hari ahakurya? Nta kibazo muri muragenda umurimo urimo urakorwa. Nyine turi muri cagiye co Imana yavuze ngo aho agasozi kamwe nikango zimukire ku kandi ni guco mbese muri makeya ariko nta kibazo. Muri kugenda turi kuwukora pe turi gushima Imana. Yego. Abantu bari gufashwa. Abantu bari gufashwa sibyo gufashwa sirekata. Abantu bari gukira kandi bagafata. Yego. Ese mwamwa huriyo muri abanyarwanda gusa cyangwa abariyo n'abaganda? Oya haba hariyo n'abaganda ntago ari abanyarwanda ahubwo umubare munini ni w'abagande. Yego. Abari abagande ni cyumba urukumva ko hano dutuye ku mupaka urumva twabaga hano urumva ko abanyarwanda n'abaganda bose tuba tuziranye. Umubare munini rero hari umunsi tugera tugasanga umubare munini abanyarwanda twagendanye ubundi bise tugasanga n'abagande ariko umurimo w'Imana uri gukorwa nta kibazo. Yego. Ku musaraba so ntago herukayo? Ku musaraba ntago mbaherutse uretse ko nzahajya ku itariki 3 zo kwa 4 niho gahunda tuyifite yo kuhajya gusenga nangwa itari hagati ya 3 n'enye. Izo misi ko hari ebyiri arimo umunsi umwe tuzahagera dufitanye gahunda nabo tuzakorana niko gahunda imeze. Yego. Ariko mutuye iyo urebye ubona nibura ko warahaye impano zo buhanuzi zivuga butumwa. Yego. Mu buzima busanzwe ubona zarakubyejeje kuki? Wana. No kuvuga ngo nubundi agaciro k'umuntu ni ukimenyera. Yego. Hari gihe ushobora kuhamagara nk'abantu wabahamagara ukababwira uti wenda uti mutuyi tukurikije uko tumubona gusenga ntaco byamumariye ariko ngiye ku giti cyanjye kuba byonyine narahawe izo mpano cyambere azangeje aho ntago gombye kugera. Icya kabiri zamuje nabo ntago gombye guhura nabo. Icya gatatu zampaye umutekano ku giti cyanjye mu mutima wanjye numva nguwe neza kubera ko ndi umukozi we ku byonyine kumbwira ngo uri umwana w'Imana umukozi w'Imana mbyumva cyane ndetse n'icyubahiro kuko hari nk'ahantu tugera ugasanga bampaye kwicara ahantu hagakwiye kugira gute hagakwiye kwicara. Hari ahantu ngera ugasanga banyubashe ntari ngomba kugira gute kubaho. Rero iyo mbonye amashuri yanjye abiri hari aho ngiye bakayaha agaciro kubera ko agatitire ko kuvuga ngo ndi umukozi w'Imana ndi umwana w'Imana ndi umuhanuzi ndi umuhanzi ndi umuvuga butumwa biramfasha cyane kandi bikanyubaka. Yego. Yego. Reka tujye umwanya w'ijambo ry'Imana. Ko yisuje mu ijambo ry'Imana. Nose tugume mu ryacu. Murakoze cyane dushima Imana kubera ko yakomeje kuduha iminsi yo kubaho kandi gakomeza kuturinda twebwe nubwo imbaraga ziba zabuze nubwo bwose ndwaye ariko ndihangana ndibuze kuvuga ko biraravuze ngo mu bibi no mu byiza dushima Imana. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana turasanga mu bacamanza
turasoma ni ibice 10 abacamanza 11 umurongo wa 9. Ni ijambo ry'Imana tugiye gusoma, turarisanga mu bacamanza ibice 11 umurongo wa 9. Yefuta arababaza ati nimunsubize iwacu kurwana n'Abamoni. Subira inyuma gato ubanze usome umutwe w'amagambo kugira ngo yego. Abacamanza ibice 11 guhera ku murongo wa 9, titiri avuga ngo Yefuta atoranirizwa kuba umucamanza wabo. Yefuta atoranyirizwa kuba umucamanza wabo. Yego. Yefuta arababaza ati nimunsubize iwacu kurwana n'Abamoni, Uwiteka akabangabiza, nzaba umutware wanyu koko? Baramusubiza bati Uwiteka abe umuhamya hagati yacu. Yego. Nitudasohoza ibyo uvuze. Yego. 11. Yefuta ahera ko ajyana na babakuru b'i Galeyadi. Yego. Nuko abantu bamugira umugaba wabo n'umutware. Yego. I Misipa niho Yefuta yavugiye ibyo yavuze byose imbere y'Uwiteka. Yego. Yefuta atuma intumwa ku mwami w'Abamoni. Oya. Iyo nta turashayo. Imana idahana umugisha. Abasubira inyuma unsomere 7. Yego. Yefuta abwira abakuru b'i Galeyadi ati mbese simwe mwanyanze mukanyirukana mu bya data? Yego. Ni iki gituma muza kunshaka ubu kuko mubabaye? Yego. Rero Imana itugirire neza kandi Uwiteka Imana abane natwe. Dushimiye Imana kubera ko yongeye kuduha uyu munsi. Dushimiye n'Imana kubera ko yongeye kutwongeza iminsi yo kubaho. Aya ni amagambo Yefuta yanditse nangwa se yavuze byavuzwe igihe Yefuta yari yongeye gukenerwa. Nzanye ijambo nangwa se nkuzana ijambo muri iki gitondo rivuga ngo wongeye gukenerwa. Nubwo wari waratawe, nubwo wakuwe mu byasiko, nubwo wakuwe mu mugisha wawe, nkuzana ijambo rivuze ngo uyu munsi itariki ubuhanuzi bukomeye Imana irakubwiye ngo wongeye gukenerwa. Igihe kirageze ngo wongere ukenerwe. Uyu muntu witwa Yefuta igihe ngo aho yari yaravutse mu muryango baramwanze baramunaga, baramubwira ngo genda, nubwo uri hano muri uyu muryango baramwirukana. Yefuta aragenda afata abantu aragenda ngageze mu ishamba iyo yari yarahungiye atorezayo nangwasi aza kubana n'abandi bantu batorwa igisirikare baza kuba basirikare baza kuba barwanye maze Yefuta Imana imuhera umugisha mu ishamba. Umva reka nkubwire ngo igihe kirageze ngo uhabwe umugisha. Nubwo uri mu ishamba Imana izagusanga muri iryo shamba tuza. Nubwo uhangayitse Yesu azakugirira neza. Ndabizi ko ishamba urimo uribabariyemo nta n'ikintu cufite caguhesha amahoro cyaguhesha umugisha kubera kuri kurara mu ishamba. Iyo umuntu ari mu ishamba imvura iramunyagira, iyo umuntu ari mu ishamba izuba riramukubita, iyo umuntu ari mu ishamba imubira muruma kubera ko buri kintu cyose kiramusuzugura. Ariko tuza muri iryo shamba hari ishuri uri kwiga, kandi ishuri uri kwigiramo umunsi Yesu yaguhaye diplome yaryo uzahabwa agaciro. Imana tugire neza. Amen. Imana ibwira Yefuta iti rero nubwo ugiye mu ishamba nzabanayo nawe. Imuha ubwenge. Mbese wowe mu ishamba urimo nubuhe bwenge ufite? Ni icyo uri kwiga? Birababaje biragatsindwa kugira ngo uhure n'ikibazo aho kugira ngo gisige kikwigishije abo kikugira bajebe ni umuntu utagira ubwenge. Rero Imana itugiriye neza ngo maze Yefuta ku murongo wa 7 ngo igihe carageze bamaza kumenya amakuru bamenya ko Yefuta hagiye kurwana hose atsinda. Kandi wibuka neza yaryaga ikisubwo, yaryaga ibyamujonjogoro bwo mu ishamba, yaryaga ibyatsi bibisubwo ngubwo mu ishamba. Ntago yarakibona keya kiza abandi bantu, gukaraba byari kure, kwambara neza byari kure. Imana tugire neza ngo ariko Yefuta aho yarari yatoje ingabo bamabi wabo baza kumenya amakuru bamenya ko Yefuta ari kurwana, yarangiza kurwana kandi agatsinda. Imana tugira neza. Uwiteka Imana twambika imbaraga nyiribihadushigikire. Reka nguhira itangazo nkubwira ngo guhera uyu munsi Uwiteka Imana akoze ikintu gifatika, akoze ijambo, avuze ijambo rizima ku buzima bwawe. Aje gukora ngo Yefuta aho yarari yumva intumwa iramutumyeho iramubwira iti ngwino bari kugushaka. Arangije bagiye kumugeraho ngo ababaze ikibazo gikomeye kuri 7 ngo arababaza ngo mbese ni iyihe mpamvu mumbwira ngo nje kurwana ko mwanyirukanye muranshaka hiki? Umva reka nkubwire igihe kirageze ngo ukenerwe, ariko numara gukenerwa uzihagarareho uramenya ntuzisuzuguze. Ariko Yesu avuze ngo iki? Yesu aravuze ngo uje gukenerwa. Igihe kirageze ngo ukenerwe. Nibyo kwasiko waratawe
wawe, nyoko ntakikwitayeho, abavandimwe ntago bakuzi, ariko hari umunsi uzakenerwa. Wewe rwana bucece, intambara urwana uyirwane, witurize, hari umunsi Yesu azaza, ubundi abahinzi bagata amasuka, kaba ari bo baza guhereza, ubundi abahinzi bagata inkondo, kaba ari bo baza kureba, kubera ko Yesu azaba akoze imirimo n'ibitangaza. Hari ico Yesu aje gukora, nubwo intambara ikurusha we gucogora, humura Yesu azaza, azakora imirimo n'ibitangaza. Ngo maze kubaza ico kibazo, nta rindi jambo bavuze, ngo baramubwiye bati nta kibazo, twebwe tuzabikora. Aryo jambo twasomye hepfo ku 9. Rero tuza, ngo barabimwemerera, abarahiza inshuro 3, ngo arangirira kurwana aratsinda, asubira mu byawe. Urakenewe, ugiye gusubira muri gakondo yawe, ugiye gusubizwa mu byawe. Nubwo bwose uri kureba uhangayitse, nubwo bwose uri kureba bikugoye, nubwo bwose uri kureba intambara zikuruhije, ariko igihe kirageze kugira ngo usubire muri gakondo yawe. Mane tugirire neza. Hari igihe umuntu yicara ukabona umuntu ari kukubwira ngo ntacu uzigezaho, undi akakubwira ati ndagufite, nta muntu ugufite, ibyo Imana yagambiriye kuri wowe izabisohoza. Hari indirimbo yagenga inkunda ngo turaburana imbago za ba sogokuruza, twamaze kumenya neza aho zari zishinze, nawe wongera uburane, wongera usubizwa muri gakondo. Imbago za ba sogokuruza nubwo zashinzwe, bari barazishinguje, urashinga bagashinguza, wakora ka business bakakaroga, wakwishakira urugo bakaruroga, wagira agatungo bakakaroga. Ariko nje kukubwira itangazo ngo igihe kirageze ngo nawe ubu w'agaciro. Nawe ugiye kubuha agaciro. Ye mugabo ugiye kubuha agaciro, wa mugabo we ugiye kubuha agaciro, wa mugore ugiye kubuha agaciro, abasore n'inkumi mugiye kubuha agaciro. Nubwo mwatawe, ariko Yesu aragarutse, akira amahirwe ya kabiri. Imana iravuze ngo akira amahirwe ya kabiri, ugiye kubuha agaciro. Mbere y'Imana ugiye kubuha agaciro. Nibyo koko warasuzuguwe, ufatwa nabi, igihe carageze, nawe ubwawe uriyanga. Reka mbabwire, igihe cyo kwiyanga kuri wowe reka kirangire, ahubwo wumve ko Imana igufiteho umugambi. Imana igufiteho umugambi ukomeye. Nasomye ijambo rirambwira ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro no kubwo gusuza umutima k'umukene, none aha Yesu araje. Imana irahagurutse. Ihagurukishijwe n'iki? Ihagurukishijwe n'ikibazo cawe, ihagurukishijwe n'intambara yo kurwana, ihagurukishijwe n'ibyo ngibyo. Imana ivugana n'ikibazo, ni ko Imana Yesu Kristo ivuganye nawe, ngo irahagurutse ije kuvugana n'ikibazo cawe. Wihangayika. Nabwiye abantu mu minsi yashize, nababwira ngo iyo turimo gukondora imbuga zacu, ntabwo si iyo turi mu rugo dufata ibishingwe tukavuga ngo ni umwanda, tukavuga ngo abana, tukabwira abana ngo bakura umwanda mu mbuga. Ariko iyo ihinga rigeze, ryafumbira niho umenya ko ryarufite agaciro. Bya bindi wisi imyanda, abahinzi barafata bakaja gushira mu mirima, bakajya guhinga, bakabihingiraho. Byandi imbere wabyitaga imyanda. Niko ko bimeze mu musibo uri umwanda, mu mudugudu uri umwanda, mu mukagara uri umwanda, mu murenge uri umwanda, yawe n'intara kuzi. Ariko tuzi uceceke, komeza usenge, hari umunsi uzahinduka ifumbire. Ndisubiremo, uzahinduka ifumbire. Hari igihe wanyu utakenerwa, hirya ugakenerwa, ariko Imana ikuvuganire n'iwanyu wongera ukenerwe. Imana yongera igarura agaciro kawe. Yefuta Imana yagaruye agaciro ke, bari baramutaye, bari baramujugunye. Ijambo nari mfite ni ijambo rivuga ngo ugiye gukenerwa, ugiye gukenerwa. Reka mbabwire, abantu mufite insina mu ngo zanyu, wakubaza igitoki kizava ntiwaherekana. Umuntu aratera, ariko uramutse uyitemye ukayivovora, wasanga nta gitoki kirimo. Ariko iyo acanye urakireba ukumva uranezerewe, ukagica ukumva umunezero wakwishe. Uko niko Imana igutunguranya umugisha wawe. Uko bataza kiriya gitoki kiva, uko batema insina bayivovana bakakiburamo, ni nako Imana itapfa kubereka umugisha wawe guri. Wihangayika, wikwigora, tuza. Yesu agufiteho umugambi, hari indabo ugiye guhabwa. Kubera ko hashize igihe kirekire abantu bari gupanga ko bazazizana wapfuye, ariko igihe kirageze kugira ngo izi ndabo baziguhure muzima. Bari tugirira neza, Uwiteka Imana twambika imbaraga. Nta hantu kure Yesu atagukura, ndetse nta nakura atakugeza. Wowe wigira ubwoba, icy'ingenzi ni ikihe? Ni uko Imana yakuvuzeho. Ntabwo icy'ingenzi ari uko abantu bakuvuzeho. Imana itugirire neza, icy'ingenzi ni ikihe? Ni uko abantu bakuzi kuruta ko Data wa twese nyiribihanya guhara ku ngoma yakumenya. Kuko Data wa twese yakumenye aragukoresha. Iyo Data wa twese yakumenye aguha ibikomeye. Iyo Data wa twese yakumenye agukoresha iby'ubutwari. Yesu aracyagufiteho umugambi. Imana iravuganye nawe, iravuze ngo igihe kirageze ngo nawe ukenerwe. Wankurikira uri mu Rwanda, waba uri hanze y'igihugu, igihe kirageze ngo nawe ukenerwe. Imana ivuze ngo iki? Iravuze ngo ugiye gukenerwa. Ibyo bari baratesheje agaciro, igihe kirageze ngo bihabwe agaciro. Yesu atugirire neza, Imana twambika imbaraga nyiri bikomeze kubana namwe. Ushobora kuba wari uri mu bihe byo kwangwa, ushobora kuba wari uri mu ishamba,
ushobora kuba aka kanya umva hari igihe cyagiye bari kubona abantu bakagira iseseme, ariko nda kuguha ijambo rivuga ngo urwanira mu ishamba, utorezwe mu ishamba, wambarire mu ishamba, diplome yawe ikure mu ishamba, ubwo bugumba ufite bwihanganire, igihe kizagera wongera ubyare, umva agahinda ufite kazashira, izo ntambara uko urwana zizarangira. Guma mu ishamba utuze. Imana tugire neza, Imana twambike imbaraga. Imana yabwivuganye na Esiteri iramubwira itumva igihe kizagira ndagutabara. Esiteri aho yari yicaye yari asuzuguritse, nta n'umuntu wateganyaga ko yaba umwamikazi yagera ibwami. Ngo igihe kigeze cyangwa utaranywa kigeze, batoranya abakobwa beza babashira hariya, bamwe bamini bashirira hirya, abandi imisatsi barayikubita kupe, abandi amatako barayanika, abandi amabere bashira hanze. Ngo ari kwa Esiteri arangije arambara, ngo amaze gusokoza akagasatsi ke kavanga Imana yavuganye nanje, ngo yakubitamo agakanzu ke kuko umwami Imana izantabara. Ngo yambara za nkweto zivuga ngo naho yabikora naho itabikora ntago nzigera nsebye Uwiteka. Ngo maze atambagira imbere y'umwami, ngo ageze imbere y'umwami, umwami agira ipfa. Haravuga ariko ubundi abandi ko baciye imbere banditse ibi, banditse amatako, banditse amabere, banditse iki, ubundi reka mbase uriya mukobwa ni ibiki yahishe. Imana tugire neza. Ngo agira amatsiko yo kumenya ibyo uriya mukobwa, ibyo Esiteri ibyo yari yatwikiriye. Kumbe Esiteri yari yatwikiriye arambara. Haravuga ati kuko umwami Imana izantabara, cyo gituma ntamwara. Warangije aramati mumuzane, bagiye kumugezayo. Ngo ubwiza bw'Uwiteka burabagirana kuri Esiteri, umwami aramukunda. Reka nkubwire nibyo abantu bazatungurwa n'icyo Imana ije gukora ku buzima bwawe. Imana ibahereze umugisha, ugiye gukenerwa. Nari nkuzaniye ubuhanuzi buvuze ngo igihe kirageze ngo nawe ukenerwe, kandi Uwiteka atungurane. Mwakira ijambo ry'Imana. Imana iduhane umugisha. Amen. Haleluya. Imana ishimwe cyane yuko natwe tugiye gukenerwa. Amen. Twari twaratawe nk'uko Yefuta yatawe, ariko natwe bagiye kudukira. Nukuvuga ngo Yefuta aje gutabwa nta bari bazi ko azagira agaciro. Yefuta baje kumwohereza mu ishamba, bari bamujugunye. Niba warasomye neza baramujugunye, niba baravuga ngo nagende ntago aribo bamubyaye. Ariko igihe kigeze bamaze kubona ko hari imbaraga afite, bamaze kumubonamo imbaraga, barongera baje kumushaka, baje kumukenera. Yesu akora ikintu gituma wongera gukenerwa. Nukuri. Yego. Amen. Amen. Katugane ku musozo. Yego. Umunsi twagize ngo dukore bikeya by'ingenzi. Yego. Abwirwa benshi kumva na bene. Nukuvuga ngo ubundi hari ikintu kimwe abantu benshi batajya baha agaciro. Icenye ntago umuntu yavuga amagambo ijana ngo umuntu abureme iriki. Yego. Ayo wavuze rero arahagije. Singoma ngo twikeba kure ngo tumare amasaha 3 cyangwa angahe. Ahubwo Imana iguha umugisha. Nukuvuga ngo buri muntu wese wankurikiranye, yaba ari mu Rwanda yaba ari hanze y'u Rwanda, agende azirikanira ijambo. Nushaka uryandike muri tablet ya telefone yawe, nushaka uryandike ku kibambase cy'inzu yawe, nushaka ugende uryandike ku muryango w'urugi rwawe. Nje kuguha ubuhanuzi buvuga ngo igihe kirageze ngo nawe ukenerwe. Nukuri. Niba rero wari ubizi neza ko hari abantu bateye tubanza tuvuga indimi, tubanza tuje igihe kirageze ngo nawe ugire gute ukenerwe. Yesu aravuze ngo aguhaye imbaraga, aguhaye ubushobozi butuma nawe ukenerwa. Amen. Amen. Yego. Yego, watwemera ugatanga nimero yawe ku buryo uzagukenera, uzabona kukenewe. Mukamwafatanya gusenga akazaguhamagara. Niba ubwo naje nyine ngiye gukenerwa. Yego. Ngiye gukenerwa. Imana tugirire neza. Gusa ikintu ushatse guha itangazo ryo gusorezaho, ngahaba hana nimero ngasenga ko hari abantu batatu tugiye gusengana, ariko ngiye kukubwira ngo mbere yo kugira ngo ukenerwa mu mahanga, banza ukenerwe ni wanyu. Yego. Kuko n'ukenerwa na bene wanyu, babandi bakujugunye, babandi bagutaye, babandi bavuze kuzapfa ntaco ugejeje, babandi bavuze ngo uri ikigoryi, abo ngabo n'ukenerwa muri abo bizatuma no hirya wongera gukenerwa. Imana tugirire neza kandi Imana dushigikire. Tugiye gusengana n'abantu batatu. Ngiye gusengana n'abantu bahatawe bumva ko ubuzima bwabo bwarangiye batazigera bakenerwa. Ngiye gusengana n'abantu bumva ko ibyabo byarangiye amahirwe ya kabiri batazongera kuyabona. Ngiye gusengana n'abantu bihebye bamaze kumva ko ibyabo byarangiye ku buryo utamubwira ngo Yesu araje ngo abikwemerere. Abo bantu rero ngiye gusengana nabo, ngiye kubabwira ngo nibahumure Yesu abagarutseho bagiye kongera bakenerwe. Ngiye gusengana n'abantu ba kabiri, aba bantu bakoze byanze, ngiye gusengana nabo kubera ko Imana yambwiye ko amahirwe yongeye kugaruka, Imana bahaye ico gukora. Ngiye gusengana n'abantu babwiwe ni wabo ko nta mugabane bazabaha, itangazo rivuga ngo mwijuru hari umugabane. Imana ije gutanga imigabane. Nimero yanjye ni 078 21 38 132 078 21 38 132. Hose irahari, aho ushaka ko wayisangayo. Imana tugirire neza. Ca bugufi mu mutima we dusengane.
niba uzi neza ko muri aba batatu mvuze urimo ca bugufi dusengane mu magambo make nk'uko umuyobozi abivuze, nta gutinda, ni ugutema dukokora, nta bintu byinshi, ni ugutema dukokora twirukanka, nta byo guhagarara. Ca bugufi dusengane mu mutima wawe. Mana, mu izina rya Yesu, uri Imana yacu, ushoboye byose, nta warogoye imigambi yawe, izina ryawe nirishimwe. Wakoze imirimo n'ibitangaza bifite arakenerwa. Reka nsengera aba bantu bageze ku rwego rumva ko nta wabakenera, mbasengera kuko mbaye ububasha n'ubushobozi, ukambwira ko nzaturaho umugisha uzawubaha. Mbatuyeho amaraso yo gukundwa kugira ngo nabo bakenerwe. Natuye kuri abantu bakoze bikanga, ndabasengeye kugira ngo data twese ubahe icyo gukora. Nsengeye aba bantu bahavuze ko iwabo nta migabane bazabonayo, wongera ugaruke, wongera ubahereza umugabane, ko mu ijuru niho hari imigabane, kandi uwo haye 8 birakunda. Ngaho rero bagirire neza, ukomeze kubitaho. Nsengeye n'abandi bose, ukomeze kubagira neza. Buri muntu wese ukurikirana iki kiganiro abone umugisha uturutse iwawe mu ijuru, mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha.